Murakoze cyane, nyakubahwa Mubirigi. Cyagiye mu kanya, burya ijambo twari turivuze, nuko abantu bakibaza bati: "Ese abo bana se baje kwerekana bari hehe?" Nguko none abantu twese dushize amatsiko. Mwababonye bano bana, mwabonye, ariko murabona ko ari ibintu byiza cyane kubona abana basa batya bakomoka ino ku Murenge. Si bakeya se basa nk'aba? Ni bake basa nk'aba. Bafite n'abo bakomokaho, sibyo? Kwa sekuru bari bariyo, ariko hose bari hano. Ari iriya, ari na hano, urumva ni byiza gusa. Ni ukuri, urakoze cyane. Abana muratweretse na abayisibo iri hano yose nayo irabyishimiye, yishimiye aba bana rwose. Ni byiza cyane kandi muzakomeze n'ubutaha tuzongera tubone ibirori nk'ibi, hazongera havuke n'abandi, nta kibazo rwose. Ibyo kubareresha birahari, nta kibazo dufite. Murakoze rwose. Murakoze, ndanezerewe. Jyewe ubwo nari mpagaze hano cyangwa se nagiye nitegereza, nabaciyemo amasibo agera muri atatu. Iriya sibo ni iy'ubutwari. Sibo y'ubutwari, murahari? Mumpa amashyi. Sibo y'ubutwari ngimeze biti inyuma rwose, muyashyiremo rwose nyabatize. Murabona hano imbere, muri kumva biri kugenda neza cyangwa hari ikibazo? OK, sawa. Noneho rero iriya sibo ni iy'ubutwari. Iriya sibo ni iy'ubutwari kuko niyo yaje itwaye isibo y'icyerekezo. Iyi sibo ni icyerekezo. Isibo yacu mwamenyeye uko yitwa? Ubunyangamugayo. Isibo yacu ni ubunyangamugayo. Ubwo rero ntimuze rwose, mureke ubutwari, icyerekezo, ubunyangamugayo. Ubwo rero twamaze kubifata, ubwo tuze kujya tugerageza kugira ngo tuze kujya twihutisha bigende neza. OK, murakoze, ndanezerewe cyane kandi ndanishimye. Ariko muri aka kanya hari umusaza nawe ugize ati: "Mu by'ukuri Mubirigi ntabwo waza mu rugo ngo usange ari Gaburiyeri uri kuri antene wenyine, cyangwa usanga ari ndi kuri antene." Uko tugenda dukurikirana, hari umusaza uvuze ngo yongere akuganirize nawe. Tumuhaye karibu. Murakoze. Murakoze abashyitsi bahire, murakoze nyakubahwa Gaburiyeri wakiriye bano bashyitsi batugendereye. Kandi murakoze namwe bashyitsi bacu mwatugendereye kuba mbere na mbere mubanje kutwereka urwunguko rwacu. Mvuge nahagaze nawe waruguru. Si ubutwari, mutege amatwi cyane rwose. Aba rero ngira ngo mbere yuko ngira icyo mbabwira, ndagira ngo mwongere munzanire abana. Shami, Shami, badufatiye uriya aba ni Amashyi menshi rwose. Shami, Shami, Shami rwose ahagararanye n'umusaza.